Yes, turabasuhuje rwose mwese mukomeje gukurikira gahunda za BTN TV. Wamwitabye se? Ngo muhamagare. Wamwitabye. Aruwanditse ngo sheri gore se bimeze bite? Subscribe se umenye se message. Eh. Ngo ase niriho. Iriho? Eh. Yaravugiye. Yaranditse ngo sheri ngo none se ngo wamagaye. Irebeho urayibona muri izo ngizo nshyashya barazisiba yee birimo dore message ni zonyine barazisiba so ubwo rero twarimo duseka umuntu hari abantu bandika kuri nimero ya BTN bakandika ugasanga wenda yibeshye nka nimero yandikira nk'umukunzi we ukuntu ngo yanditse ngo ati shiri ukuntu yanditse atuze kumenya ko yamashaza ntari bwongere kuyashyushya umva message yanditse ya mbere mbere yuko yandika mu mpamagara yashyizeho arobaze karaga sinya ka arobaze andika ngo sheri ugire umunsi mwiza bifata ahubwo se ngo sondi wanditse yarangije leta yandika ngo mpamagara ngiye ibyo sheri ugira umunsi mwiza ngo sheri bahisibye sha ya mesaje cyangwa hari umuntu ujya uhamagara kuri iyo telefone ahubwo ashobora gusanga hari umuntu uyikoresha sibyo ahamagara sheri we kandi umuntu tuzamufata iyo hari igitangazamakuru nakoreraga mbere y'uko nza hano yari radiyo waba uvuyeho mu kiganiro ukabona abantu agiye gukoresha amayinite ya radiyo akajya kwihamagarira rwose so ubwo rero twatangiye dusuhuza abakunzi ba BTN TV ari nabo bandika kuri nimero ya televiziyo cyangwa se nimero ya serivisi akandika akavuga ati bonjour sheri ati none se yamashaza nze kuyashyushyuraza cyangwa nitekere ibijumba nibyo nkumbuye ati none se yatari kabisa kamona nibeshya ati sheri none se ati kutansokanye kuri nohera ati bona none uzambeshya iki ayo nguko nyine wamubeshya nyine uri defanduka nisobanura bitumubwira ati ntibiraca amatenge ugitumubwira ati gese nabyo bikunda ibintu biraga by'iminsi mikuru abasore reka mbigishe igisubizo hatari yoga ati gi ibintu by'ibirori rwose ibintu by'iminsi mikuru urumva uzambwira iminsi mikuru irangiye ntabwo mba ndetere gibuze umuntu witumubwira ati nge nkunda gusohoka muri sawa ugiye kizuba ati giye kimbeho muri sama nyine ngo ndagusohoka mu kindi mu bindi bihe iyo minsi mikuru n'ibindi bihe mba ndi gushaka amafaranga kugira ngo kiri defensive cyo kwidefend kugira ngo uburyo nimba n'amafaranga umuntu uza gusohoka inana yabonye mba ndi gushaka amafaranga y'indi minsi umuntu muri sama na miliyoni ndayirya ashaka kumbwira agahita avuga ati wowe uburyo ubeshyamo biraza kuko yahita avuga ati nasi bushize ko wambeshye ko noheri n'unana utabisohokamo sama ikaba yararangiye ikayimaze amezi atatu irangiye ukaba utarabikoze none nawe nawe uwo nguwo nyine ubibwira uwo nguwo ubibwira nyine uwo mwamenyanye nyuma ya saba uwo nyuma ya saba ese wabibwira uwo mwamenyanye kuva na kera ni urugero uri gutanga ruri ni ubuhamya se temoignage nta temoignage ntazo testimony zo ntazo rwose yes twaje rero muri sport zone y'uyu wa gatatu tuba turi kumwe na J yasanaye mu gakombe Serije umaze kuba inshuti nayo aya none iyi ngiyi ya pome yarantuka njye abantu byanyuze mesaje akambwiye atari ko karakaji kasana bimeze gute kuba wagigiye ji asana ko nabonye kwirisha iraryoha nabonye hano bayirisha ikijumba gikaranze nabonye ari ibindi kwirisha ikijumba cy'ifirite bantu munywa ji asana uhita unahaga fata iyo ji asana cyangwa se kakantu watuzanye mu gitondo usi wa mugani karakaba karakaba na ji asana ibaze niba ji asana byaryohanye n'ikijumba gikaranze katuzabigure ku wa mbere kuwa mbere kwa gatandatu ahubwo oya kwa gatandatu oya kwa gatanu ni umunsi rega wa entertainment ubuse jerive ko wampamagaye ndi mu kiganiro nge nzazanira gahunda hano live sibyo nta kibazo noneho nguhe imwe nawe ifatire noneho dufatira jiyasa tumuheshe jiyasa byaba ari sawa cyane biriya byatunga umubiri ndakurahiye ubwo rero amafaranga 200 yaba iya pome y'icunga y'umwembe ndetse n'iya indi iri mixed ubwo ni irimo izo zose mvuze ugateranyaho iyi nkeri cyangwa se strawberry ubwo rero ku bakeneye kurangura ni karibu kabisa ibiciro ni bimwe ahantu hose yaba muri boutique cantine supermarché ahari hose ibiciro ni bimwe n'amafaranga nta raboro naguze zira gahunda hari harimo ji za sana ni amafaranga 200 ahantu hose uri buze ni desa rwose kandi 0782 2013 044 kurangura ni iki ni iki ikindi kiza ugere neza cyane ikindi kiza kizi ji ntizijya zibura oya ntibibaho wenda ngo mve ngo zashize ngo bagiye gutumiza ngo kuri depo oya
Ano icyo iyo yivuze urayibona. Urazibona kabisa zose. Kuko nibivuze ku iduka numero 1, numero 2 zibazihari. Ako none abana biga muri maternelle. Ushaka kuzibera kuri rimwe kabiri no kuri kabiri kuri gatatu na kane na gatatu na gatatu na kane n'umunani zihari. Abana bangana nk'ungu kuri screen. Mana we n'icyo kintu kibatunze. Bakunda. Barayikuntu yumva ngo ngubazaniye inyange. Ntago ji yasana rero ni ibyo kuvuga ngo bazaniye ngo amatango yo kongubazaniye ngo ntago bishoboka kinyobwa ngo gifite uburyohe ntago bishoboka barakunda rero ji yasana kubera ko inafite size y'abana yingi ku nyine na akantu umwana afata akaba atagwana nk'umwana n'umwana ukambakamba kaga yagafata yanagafata yagafata kabisa ubwo rero mugiye muyigure muyinywe nk'abari muri competition urumva kugira ngo iminsi mikuru idasiga rero ibintu ntambaraga mufite. Turi kumwe na Gorilla Games muri gahunda ya Bet Builder rero Serge. Turi muri gahunda ya Gorilla Games hamwe na Bet Builder. Ni uburyo bwiza bwo kubettinga Gorilla Games yashyizeho n'ubundi bwabundi bushobora kuba byagufasha none ukarya amafaranga akayabo menshi kurusha n'ubundi waryaga cyane ko n'ubundi Gorilla Games bari batekerezaho umunsi ku munsi. Rero kugira ngo uburyo buze gukunda mbere yuko mbabwira hari uko ugomba kubigenzwamo ngo ugashyira amafaranga 200 kuri konti. Kuri konti yawe. Kuri konti ya Gorilla Games. Ukimara gushyira amafaranga 200 kuri konti ya Gorilla Games ubonjeje amanyamahirwe ari bushobora kuza gutsinda amafaranga menshi ariko biturutse ku mitekerereze yawe uburyo uri buze kubettinga usesengura no muri gahunda none ya Bet Builder. Gahunda ya Bet Builder rero buryo imeze mu mukino umwe ushobora kugira amahitamo menshi agiye atandukanye. Ushobora kujyamo ngo goalkeeper muzamu aratsinda igitego. Yego. Arsene Becker wa Liverpool aratsinda igitego. Narangiza natanga assist. Ibyo byo inacho ko kugeza ariko reka ndebe ejo nabwiye muri Bet Builder ndavuganira kamba kuri match ya Manchester United na Nottingham ndavuganira bashyiramo corner nayo hejuru y'eshatu. Reka nani amakete y'imihondo ari hejuru ya 3 reka ndebe yabone. Ngo nababwiye. Ntabwiye ati rwose ntago ari bujye munsi ya 3 amakete y'imihondo. Komeza wabwire Bet Builder mbarebere niba ntarabokeje. Ubwo rero hamwe na gahunda ya Bet Builder nyine ushobora kuba wahitamo amahitamo menshi cyane ku mukino umwe kandi ku itike imwe ukaba wabikora kandi bikagenda neza. Coronary zingahe mu mukino uri buze gutsinda igitego, amakarita ari buze kuboneka mu muhondo, amakufi ari buze kuboneka, amakarita y'imituku, ibitego, umukino waza kurangira gute, SCP iri butsinde ni iyihe, byose bikaza kuba biri ku itike imwe gusa kandi ari uburyo bwiza nibwo buryo bwiza bwa Bet Builder. Mu gihe utariyandikisha ushobora kwiyandikisha ukanze akanyenyeri 8 7 8 urwego ubundi ibintu bya byose bikaza kugenda neza. Gahunda no gukina mu rugero kandi iyi gahunda ntabwo yagenewe abana bari munsi y'imyaka 18. Okay, abari under 18 kabisa nta mwemewe kuba mwa bettinga na Gorilla Games ariko amabwira ko mushobora no kubettinga aho muri hose. Aho umuntu wese, aho umuntu wose ari yandikisha ukana kanyenyeri 8 7 8. Icyiza cyuko ushaka kubettinga aho umuntu wose ari si ukuvuga ngo cyicaro cyacu ngo kiri ahantu hose. Jya kuri website yacu www.gorillagames.com. Ubundi noneho ibintu bigende neza cyane. Ntabwo ku isi hose. Tibiti ni ubwatsi. Nuko bigomba kugenda. So ubwo rero mugane Gorilla Games ibintu bigende neza cyane hamwe na Gorilla Games irushobora gutsindira ibihembo byinshi cyane. Ubwo rero mugende muyigane. Niyo company ishobora gutuma betting wibereye iwawe. Turi mu gihe cy'imvura rwose. Wikiri gusiragira ujya ku mashopu n'iki n'iki. Icara mu rugo utuze unino kuri match. Ushobora no kuri match na betting. Na betting rwose. Manchester igitego cya mbere kandi iri gucenga Nottingham nk'idahari ndakanongera wavuga ko Mani igiye kongeramo ikindi utuntu nk'utwo rero two gufasha kuba ugabanya igihe utakaza ujya mu mashopu agiye atandukanye. Serge rero uyu munsi turazoganira ku kipe ya Kiyovu Sport birumvikana bakoze Kiyovu Sport rucacu bo iminsi mikuru bari kwifata bakora inama za buri segonda kubera ko mbere yuko nyuma yuko imikino ya fase irangiye Juvenal yavuze haje amakuru avuga ko Juvenal arashaka kunyanyagira akavuga ati akigendera arashaka kurinda ikipe ejo bakoze n'amavuga ugira bafatirane hakiri kare bamenye se biragenda bite. Muri iyo nama bemeje ko iyi fase retour Kiyovu igomba gushyiramo amaraso mashya abakinnyi uvuga ngo Kiyovu Sport irasubira ku isoko. Turaza kuri imyanzuro itanu yavuye muri iyo nama ya Kiyovu yabereye hari Kicukiro urumva. Tuze kuva tujye muri Rayon Sport y'abagore ikomeje kwigira ya mboga izicwa nande ejo anyagiye umuntu 16 na none iciro cya kabiri nta kipe izahita kugeza ubu ngubu Rayon Women Football Club iziganya ibitego 33 mikino itatu ntirinjizwe igitego ni byinshi urumva ni ubwatsi 33 ibiri bagomba gukina yaratanzwe ku mahatrick sifa wanyirigira yarayitwaye ubwo rero amakipe agiye kuzahura n'iyi kipe ajya agenda ajyanye baro nyinshi kuza mufite baro nyinshi mw'abantu mwe
hanyuma ikipe ya AS Kigali na Etincelles zamaze kumvikana amafaranga yatangiye kuribwa kuri Morosumayira ku bitego by'icyenda ataka mwiza ikigaragara nuko abakinyi inama nabagira niba uri umwataka Fazari gitsinda byinshi kugira wigendere Fazari returu ugire wirira amafaranga returu kuko Fazari babi byarabaye ibindi bindi bitego byarabuze biramura cyane cyane ku banyarwanda abanyarwanda bo barabibuze pe muri Tanzania induru ni yose Mixon nani Mixon wagomba kugaruka muri Simba ariko umuntu bita Faisal yahagarishije amaraso y'abashifana ba Yanga Yanga bayobozi bashize baro hasi baravuga bati basi tubabariruze twumvikane amafaranga ushaka tuyagu haje hajimana ntari muri Yanga wapi nuzi ko yahagaze yaraga eh mwe niyo mpamvu iki kuba yatatse ba injiri azamera avuga ati rega nashaka ababwire ko ashaka miliyari twe turakubaga bambwiye ati wagira mu mwe kugira ku telefone atabagura ugiye tukuba gatatu ganyu iyo baba amaraso yahagaze kandi uramukinyi yarafatiye runini ikipe ya Yanga umuntu utsinda umuntu mediateur utsinda wamukura he hanyuma rero uwitwa Mudathiri yahaya nawe yaramaze igihe yarashwanye na Azamu nawe na kipe yarafite bivuga ko kipe ya Simba yamaze kubimubwira iti ngwino twihanganire n'abantu ubwo rero ni gushya zifashe mu Tanzania tuzi kubigaruka ku Premier League bakinaga munsi wa 17 Chelsea irigaragaza imbere ya Bournemouth Man United uyu riteganyijwe inyagira Nottingham yirusha mu gihe mukanya rero saa 4 Leeds United iraza kuba inigana n'ikipe ya Man City kwa Leeds birumvikana mu gihe cyo rero mu NBA bakinaga amakipe nka Indiana Pacers yakinaga Memphis yakinaga Toronto Raptors nubwo yakinaga ariko yatsinzwe ikipe ibitegejwe n'abantu benshi ni defending champion yatsinze nabwo bigoranye ariko yatsinze bigoranye difference ya minota 5 pani ebyiri muri minsi aho Stephen adahari urabona ko rwose urabona ko umuntu bita Clay Thompson na Jordan Poole ni bonyine bari gukora bonyine bivuga ngo ya manota bari gutsina uko umwe yatsinze 29 ndetse na 28 urumva ni 33 ibaza no Stephen iyo haraga itaterekaho 30 na no kugenda begeranya n'utwo ngo tundi dutatu ndiri tundi bifasha Golden kuzamura score ariko yadahari nyine birimo kunyere amanota ko yabona birimo birayigora cyane biragora cyane ngo rero afite Stephen kare bikwigora nibyo ngibyo rero bya uko byari bimeze hariya muri NBA yereka twumva ubutumwa bwa Intra Coffee iki ngiki ni kirungu hinkoko yawe abandi kirungu sanga mu Uganda Super Fresh uba ari ubwatsi buri umuhondo nyene nkuwa mondo neza nu ni nka gutyo ubundi nuko biba bimeze umuhondo wa undi pile hanyuma rero twumve no butumwa bwa Sofarite Business yingi ni company kabisa yacuruza furniture ako amaze nkitaho nk'abantu babiri hano wabumva da kanumve tubaye ni kaze mu kiganiro BTN allo muraho neza ikiga ikaze mu kiganiro Sport Zone yewe nari mfite nimero yanyu Aisa kupu, maine taramushiranye kabisa. Nimero rayifite kandi nyine nese ya batayifite. Nimero yacu inakora yaje kutubwira impamvu ayifite. Kandi ko tubabwira nimero zo guhamagaraho n'ubundi, basaraza kuzibashyiraho mu kanya kuri screen ubundi muze guhamagara tugende tunaganira. Gake. Rwose. Ubwo rero ka pasi adukabukire Intra Coffee ndetse na Sofarite Business twe tugaruke mu kanya dukomeza na Sports Zone yuyu wa gatatu. Super Flesh bakuzana ikirungo kitwa Intracofits kivuye ku mugabane w'Uburayi ni kirungo umworozi avanga n'ibiryo by'inkoko izitera zikaguha amagi y'umuhondo nkamwe y'amanyarwanda kandi zigatera ku kigero cyo hejuru mu gihe inkoko z'inyama iki kirungo kizifasha gukura vuba ku buryo mu byumweru bitandatu gusa umworozi abatangiye kubara amafaranga Intracofits iki kirungo murakibona mwifashishije nimero za telefone ziri kurekara Sofarite Business abahanga mu gukora ibikoresho byo mu rubaho bizahora ku mutima w'ubitunze n'ubibonye mwe banyama hoteli na apartment namwe bandi mushaka guha agaciro aho mutuye naho mukorera Sofarite Business irakwere ku busirimu bukwiye wawe baraguha urugi rubaje mu rubaho butagira uko rusa kandi muri design wifuza bagukorera igikoni kigezweho n'ibindi bikoresho bikoze mu cyuma cyangwa mu rubaho bimwe biramba n'umurimbo bikaguhesha ishema mu bandi Sofarite Business ni ku kinamba ku karompwe kari ku muhanda ujya Kacyiru n'ujya Itexirwa aharebana na station ya essence icyapa cyayo kiriranga Sofarite Business World of Furniture
rubyiru kodu fatanya twirinde turinde nabandi virusi tera sida. Tariki ya mbere ukuboza buri mwaka ku Rwanda rwifatanya n'isi yose mu kwizihiza umunsi mpuzamahanga wo kurwanya sida. Uyu mwaka mu Rwanda insanganyamatsiko iragira iti rubyiruko tube kwisonga mu guhangana na sida. Umuhango wo kwizihiza uyu munsi uzabera kuri stade ya Huye ari nabwo azatangizwa ubukangurambaga bwo kurwanya sida buzamara amezi atandatu. Kuri uwo munsi kandi hateganyijwe ibitaramo by'abahanzi mukunda nka Ariel Ways, Mico the Best na Bushari. Hakazaba n'umukino w'umupira w'amaguru uzahuza urubyiruko. Habeho kandi n'imurika bikorwa rizatangirwamo udukoresho two kwipima virusi itera sida n'izindi serivisi, ndetse hanatangirwa ubutumwa n'inama zo kwirinda sida. Uyu rero ni umwanya mwiza wo kongera kutwibutsa twese by'umwe hari ku rubyiruko ko sida ntaho yagiye, tukaba tugomba gukomeza guhuza imbaraga mu kuyirwanya. Nidushyira hamwe nta kabuza sida tuzayitsinda. Ubu butumwa nubwo ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC ishami ryacyo rishinzwe kurwanya sida mu Rwanda. Singayo nguko rero nyuma y'akaruko gato kari commercial cyangwa se icyo bitaka commercial break ajyana kubwiye ko ejo nabwiye abantu ko match ya Man U none tinga muyibona kama karita y'imihondo atari munsi ya 3 habonetsane Man ya 3 wayabahaye bwo ngo Man ya 3 tingamu imwe sanes nan none ako ari ibintu mbonye hano cyama ekipe rwose barayishye yarapfuye burundu ariko ibaze ko notinga amateka none rikera na Man 9 eh nabibonye tingamu nyamara ntabwo yoroshye kuvuga ko na ma ekipe hano baherega notinga amafite abataka babacyaye bihuta ba jesseringa urumbwiye ngo kuvuga ko na ma ekipe hano yagowe kabisa kuko deba isi modoka ya super kuvuga ngo giye kuza biravugwa biravuga ko ivuye yes. Sumba zivye kuva ariko nimba koko yaje nama nagira ubuyobozi bwa Respon uko atari ikenewe modoka ntagari ikenewe ikankari ikintu gikenewe urukumva hari ibintu byinshi byo gukosora muri Respon bitari ibi no gukinga igikarita abantu mu maso nimba barashaka nimba babona n'ikindi bagomba gukora cyo gutwara cyo kugira ngo ba cyo guhabariye ngo batware igikombe niba ewa bakora iyo bwabaga niba bashaka bajya bagenda n'amaguru bahomora inkingi bagiye nashaka bajya bagenda n'amaguru ariko Rayon Sport bahomora inkingi bashimisha abafana rwose bakubita ibipfunsi ariko ibi ngibi ntabwo ngiye mbyemeye kabisa sinkubeshye okay ibi bivuga ngo Rayon Sport ngo yizana imodoka ngo ndege imodoka ariko kanze nyikwereke iyi modoka sibaho uri modoka uyerekana nyine hari live man nyine hari ukuntu hari ukuntu nanye nyibonye kuri account y'umuntu umwana kuri Instagram hari rate zanyu eh bari kuyerekana kanze nyikwereke zafatiwe mu Rwanda se zafatiwe mu Rwanda cyangwa turingi katurebe neza n'imwe kabisa umukinnyi yaniryamira eh burimo nafite umwanya we nzi wari ukuntu bafata ibisambo sha sinafashe ibisambo iki eh ngo ni modoka ya Rayon ngana we mbwira ngiragira ikigali rya risengi igihe cyose yagerera ntabwo Rayon Sports ikeneye imodoka kipe nta myenda ifite ku mugani kipe yubwa ifite imyenda kipe irambara imyenda yaho manda we yaho ikayambara ku match za home ako no wenzose bazifite da ahubwo ikibazo n'uburyo babyoruganiza nyine ikintu kibura nyine irahari nese umuterango na barayitanze ikintu kibura no organization cyane cyane organization ntayo so reka rero twikomereze twebwe wenda tuzagira umwanya wabyo no mure rero kunyandi kimamagara se 415 nyandikira message so hanyuma twahaje kwitugiye ugiye kumbwira ngo nabahamagara ni iki sinzi ikintu wambwiraga ndimo ndakubwira rero ko nigira muri Kivu Sport ntabwo ndimo ndakubwira kuri kuri modoka eh yari modoka ndimo ndakubwira kuri no modoka reka twigira muri Kivu Sport ku munsi wejo mbere yuko inama iba bakoze ku munsi wejo muri Kivu faze irangiye bahuye n'ikibazo cy'amakuru ya Juvenal avuga ko ngagiye kwigurira Asport ngagafata imari yose akayiyora akishyira muri Asport bivuga ko ari amafaranga ajya asaga miliyari kandi biranashoboka cyane kubera ko ukurikije ibyavuye mu nama n'ibyo Juvenal arashaka ntabwo kije arashaka kujya muri Kivu ingi club ingi irimo abakinyi tureba ngashaka kujya mu byo bita Kivu Sport Company
arashaka kuba muri Kiyovu Sport Company n'agashaka kujya muri Kiyovu Sport Association bya bindi yita company byo ashaka kuba nimo n'ese bavuga mwemerera eh abavuga mwemerera nyine ashaka kuba ari nayo nzira umuryango abona mwiza wo gusoka muri Kiyovu amahoro eh wakavoma bwiye ati akugira soka yiruka gye byo nabasabye mwabyanze gerekana igende kanje nigendere njye gushaka njye gushinga a Sport Company aho kugira ngo usoke muri sale y'ahantu uri mu nama usokemo wiruka kandi byo bari mu tabishaka urabana nizo gasoka amahoro ariko Juvenal azubwenge kumuso yaje baratanye baravuga bati reka turebe ikibazo hamwe ariko nundi wari imyanzuro bakoreye muri inama kabona ko nundi Juvenal ntagakira uwabo urabona ko nyine nta nubwo bakibari kumubara kandi bwarahari ndikuze wumve kuri uyu wa 27 z'ukwa 12 ku Kicukiro ku cyicaro cya Kiyovu Sport hateranye akose ni kutubundi cyicaro cya Kiyovu Kicukiro kandi ikipe y'Inyamirambo ikipe ari Inyamirambo ari Inyamirambo ubundi cyo kibundi cyicaro cya Kicukiro Kicukiro cyakwiye kuba ari nk'icya police cyakwiye kuba ari nk'icya police byibuze kiye bwana nk'icyicaro cya Kicukiro cya police Kiyovu ni ikipe y'Inyamirambo mubiri jogo katikati ara mumarange ndi akabaye ifite office bunda kwe kufite inzu ara mumarange imwe aka dara mumarange dufata inzu imwe bacuzaga ibi byabo ati inzu turayifashe ni yacu nini ni ibiro kandi zirahari inzu nini ni ibiro niyo gahunda urajyana Kiyovu Kiyovu Sport Kicukiro se urumva inama yebewe na none kiri gitangaje cyo usaba nyamahanga bose bibera Kicukiro yibose bose bose abanyamahanga bibera Kicukiro yabayobowe na Vice President wa mbere Ndorimana Jean François Regis igamije kwiga ku kibazo cy'umwuka utari mwiza uri mu banyamuryango ba Kiyovu Sport umwuka utari mwiza biturutse ku makuru avuga ko President Juvenal ashaka kuva muri Kiyovu Sport vuba vuba abagize komite buryo bameze nawe ubona ko ikipe ari kuyikubita imibare abari kuyibara abagize komite ya Kiyovu Sport basanze nta kibazo gikomeye ubwo ikibazo kirarubwo ntabwo gikomeye bakubasanze gihari se muri nyandiko bango abagize komite nyobozi ya Kiyovu Sport basanze nta kibazo gikomeye kirimo ubwo urumva ikibazo kirarubwo nuko bagifata nkaho kidakomeye yego ngo cyatuma abanyamuryango bacika intege bango bagomba guhangana n'icyo kibazo gito gihari kuko akabazo kabayeho urumva bese kaba akabazo ari ak'imyumvire itandukanye ku byerekeye ihuriro rya Kiyovu Sport Association na Kiyovu Sport Company nange ibintu rwose kubyumva cyangwa se nyine kuko ni bishya muri nko kuzuka vanga Rayon Sport Limited ariko reka na Rayon Sport umuntu witwa association umuntu witwa Juvenal azubwenge n'ese rushobora gukora ikipe ya business byose ukabikoreramo ehe byose ubundi si umuntu uvuze ukwiye ukavanga ushinze ikipe cyangwa uyishinze oya iyo business ukaba mwana ayikoreramo nk'ikipe ntabwo bakwemera bo basanze mbese za simba siko zibaho ari amakipe simba ifite umukire wayo modewuji ntabwo bari na perezida wayo we bashora mu mafaranga ye ariko ikipe ye abakinnyi ba simba bamamaza ku product za modewuji si byo ikipe yambara imyenda ikoze ine iriho na rogo za modewuji ibintu byose rero ikintu Juvenal ashaka ni kandi modewuji afite izindi afite amaduka afite amakampani afite inganda Juvenal ashaka gitandukanye n'ibya modewuji kuko Juvenal ashaka kampani yitwa Kiyovu ashaka gutwara izina ashaka kampani Kiyovu Sport kampani yitwa Kiyovu habya Kiyovu Sport Kiyovu kampani Kiyovu kampani limited iryo zina ubwo n'ubwo wabwa ngo ugiye gushinga gukora gatuvuga wenda imidaho imidaho cyangwa se gukora imidaho ubwo uvuze business zitunguka yitwa Kiyovu kampani gukora imidaho niyo waba ugiye gukora ngo business yo gucuruza indyankwi indyabiti cyangwa intore cyangwa ishoka ukavuga ngo iyo kampani ikorera indyankwi cyangwa ishoka yitwa Kiyovu kampani n'umurambi n'abanyamerika bazamanuka akaza akagura kampani uyu mushoka atazakora business yo gucuruza indyankwi cyangwa ishoka ntiyabona iryo zina ishoka isariza imyaka ijana ikibazo ntabwo yabona iryo zina ikibazo iryo zina ntiyaribona bazari muhasa Juvenal mu bigaragara sibyo nimba ashaka ibyo ngibyo akaba yishakira gushaka brand izina ashaka kwishingira business sibyo bukeje Juvenal izina ye twamaze kubimenya ahite izina rye
Aite vukiye limited. Cyangwa se Juvenal limited. Kuko ntagashobora kuvuga ngo ngiye gushinga ngiye kufata kuzana ibyitwa ngo Kiyovu company. Ibi ntago bizakunda. None sarya Rayon Sports Association Ari umuryango wa Rayon Sports. Ari umuryango na Rayon Sports. Ibi byo ngibyo birumvikana ariko umuryango urimo abantu benshi nabo bafana babari. Si bose babarimo. Ariko kuvuga ngo nuko bavuga ngo Rayon Sports limited. Oya nkuko waza. Ni nkuko nkagukira bona ko dukorana na Ji Yasana. Nkamuze cyane akaza akavuga ati yewe wenda ntera ingufu kiganira sports zone. Sibyo? Akavuga ati ronge sinzongera gucisha Ji Yasana muri sports zone. Ahubwo reka dukore kitwa sports zone limited. Sports zone limited. Noneho ibiro byanditse ngo ni Ji Yasana bikavuga kandi ko sports zone. Sports zone limited. Sports zone Ji. Rago ya byakuriryo gije. Urumva rero Juvenal ngiye na mana mugira. Nuko nabwo bitakunda. Yakukifatira tutuno tu equipe tw'inyamirango. Nafata kamwe muri nafata gatimu abe nk'abantu. Nafata nka vision cy'ara Jeunesse. Ayibyimbibi. La Jeunesse na vision nago byashoboka. Nago byashoboka vision. Imwenye ufite ubwa. Vision nibishoboka. Naho La Jeunesse nayo ndumva ntabwa. La Jeunesse nubwo naba nabwatsi. Nayo nibyashoboka. Uzikipe nyanzu rabafashe. Ikipe yafata sune yi. A Sport. Zino za Gasabo. A Sport nayo Gasabo. Ikipe ya Karere. Ikipe gasi ikipe y'impfube yo kubara ikipe. Nubwo ari impfube kaje nako Karere kavuga. Ari ubukinyuzi. Akarere ni kwemera kuyihindura. Nubwo abari ikaba ntaga Karere kakwemera. Na Karere nyine. Nafate se. Uzikipe yafata yariyo. Nakora buri abanyamari bafashe. Bafashe igitikinyoni. Igitikinyoni. Ahubwo buriya ashatse akafata asa pepinyeri ntibyakunda. Pepinyeri byararangiye yabaye akarere. Nayo ntibyako. Dore imyanzuro bafashe igishoboka ni iki? Afate Kabagari. Ngiye inama namugira. Ngize amahirwe ejo twazanamutumira. Uwitwa David. Inama namugira nuko yasanga David. Ne amusanze yose agashaka kuyimunyaga. Namusanze yana yimutwara. Ibyo ndabikubwiye. Mbese imuhanga habaga utudemi tubiri. Habaga kitwa MFTC karakazinga. David se yarakiye. MFTC yaje mbere. David yarakiye. Iza mbere yitwara abakinnyi benshi igihe bazamura. The winners izanyuma mu gihe. Izitwara zose. Mu gihe cya COVID yahise agura MFTC. So ubwo rero ikipe ya Kivu Sport ejo mu nama bakoze bafashe imyanzuro ikurikira. Hagomba kubahirizwa no gushyirwa mu bikorwa umwanzuro w'Inteko Rusange wa tariki 26 nzeri 2021 wagennye ko ibikorwa byose by'ikipe ya Kivu Sport bigomba kwita bgaho no gucungwa n'ikigo cy'ubucuruzi cya Kivu Sport Company. Urumva niba uyu mwanzuro ingingo ya mbere yumva neza ngende umva Juvenal aragihari ku ruhande rumwe akimo company aracyari ryamanye niba muri asambure bagize umwaka washize. Baravuze ko ibikorwa byose bya Kivu Sport byose ko ngo umwanzuro w'Inteko Rusange koko ko ibikorwa byose by'ikipe ya Kivu Sport bigomba kwitabwaho no gucungwa n'ikigo cy'ubucuruzi cya Kivu Sport Company. Kandi iki ngiki nicyo kizaba kiyobowe na Juvenal. No gucungwa n'ikigo cy'ubucuruzi cya Kivu Sport Company Juvenal cyane. Ariko ntabwo azongera kugira byo kugura abakinnyi ngavuga ngo mumugure. Ngo Kivu Sport zajya bona amafaranga. Juvenal aragenda yoborera company. Arayobora company? Ah yabyemera. Sibyo ashaka se we? Juvenal ni mugondo mbona icyo adashaka ari ikintu kimuvuna kimutwara amafaranga. Juvenal ariko nayo niba ashaka kuyobora kampani ntabwo azemera ko ikipe ya Kiyovu Sport itsindwa igayika. Kabiri hagomba gushyirwaho inzego z'ubuyobozi za Kiyovu Sport Company zitandukanye n'inzego za Kiyovu Sport Association. Juvenal se azabyemera nkundi ubwo. Ubwo Juvenal ajya muri kampani ubwo Kiyovu bayishakira undi uyu ugomba kuyobora association. Ntabwo kampani ya Kiyovu Sport yakomera. Reka uzumve kampani uburyo none isigaye ikaze. Ahubwo iyi nama yabaye ku munsi w'ejo ndaza kukubwira icyo ari ubwo mise muri cyo rigamije n'ubwo nta n'indi mindani. Nubwo imyanzuro yangezeho rwose. Cyahise cyumvikana. Itomoye. Umwanzuro wa gatatu Kiyovu Sport Company igomba gukora mu bwisanzure. Kiyovu Sport Company. Yisanzuye. Nta kibazo. Ari wazi ikandagira ishatse. Ubwo se subyumva. Juvenal ubwo ikipare cyane uyu mugabo uyu mugabo bizanjya Kiyovu Sport ibaye uzanabibona bibeshyo kampani bayimuye ngigomba gukora mu bwisanzure ariko igomba guha raporo komite ya Kiyovu Sport Association.